murakaza neza bakunze b'inkuru z'urukundo kuri Sasha TV mbahaye ikaze inkuru yacu y'urukundo itangiriye muri asanseri Rachel arinjiye asanga harimo umusore wakanze buto yanga kuyirekura maze Rachel aramubwira ati niba ushaka ko rero tuzamuka rekuri yo buto ahubwo nkandira gatanu kuko niho ngiye maze bete barebana baraseka cyane abandi bantu baba binjiyemo maze rero bageze aho baviramo buri umwe wese abwira undi ati umunsi mwiza baragiye buri wese ajya mu cyumba cye maze babika ibintu bari bafite David yahise yigira muri bare ya hoteli kugira ngo ajye gufata akantu abaruhuka agezeyo ahita hamagara inshuti ya Tingwi no tube tuganira inshuti ye yaraje hakimara kanya gatoya inshuti ye yarebye abantu bari kwinjirira maze ihita itanga ara iravuga iti be ku mukobwa mwiza ati usiye umukobwa baho ati usiko wagira ngo yariremye ati nta nenge namba afite David yahindukiye atangaye agiye kureba uwo mukobwa bari gutaka batyo ahita asanga ni wa wundi bahuriye muri asanseri abwira inshuti ati uyu twahuye kare maze inshuti ati urabivuga nk'ibisanzwe se urabona bisanzwe uyu mukobwa ntasanzwe pe afite ubwiza butangaje maze David ahita aseka aramubwira ati oya rwose nawe wikabya ibi birasanzwe bavuye aho ngaho rero buri wese ajya kuryama kuko bwari bwije David yaragiye araryama akimara kugera ku buriri abona amazi atangiye gukugwa ku buriri ava muri plafo yahise abyuka ahamagara kuri reception maze arababaza ati byagenze bite ko amazi ari kungwaho aturuka hejuru umuntu wo kuri reception yaramubwira ati ubwo ari kuva mu cyumba kiri hejuru yawe reka tujye kureba David yarabyutse arazamuka kandi ahita ahura n'abateknisiye bari baje kureba ibyayo mazi bakomanze ku cyumba byagaragaraga ko ayo mazi ari kuvamo maze ahita hasohoka Rachel yambaye imyenda yo kogeramo aravuga atumva mumbabarire rwose nibagiye gufunga amazi mpita nsinzira amazi yuzuye ahantu hose akireba ku ruhande abona wa musore basanzwe bahura maze abaramubajije ati none se nawe urara muri iyi hoteli wa musore aramubwira ati yego ni nge ndara munsi yawe maze Rachel nisoni nyinshi ati mbabarira rwose ndakwinginze nasinziriye nibagirwa gufunga amazi none rwose umbabarire none se amazi yageze ahantu hose yakuriye ahantu hose umusore niwe ati hoya ntabwo yakuriye ahantu hose ni ibitonyanga gusa byari bitangiye kungwaho nahise mbyuka ati rwose ni mumbabarire ubwo abatekinisiye bari bamaze kubikora maze bahita basohoka baravuga ati nta kibazo ubu mwasubira kuryama aba bombi rero ikintu cyari cyabazanye muri iyi hoteli buri umwe wese yari yaje gutegura ubukwe na fiance we kuko bose bari bafite ubukwe mu gitondo rero bwarakeye rwose bahuriraga ahantu hamwe nk'uko bagenzwaga n'ikintu kimwe bwarakeye bahurira muri sale ahantu bari bagiye kugura ama gift ntago bari babivuganyeho gusa nuko bose bari bazanywe n'ibintu bimwe buri gihe bahuraga bahurira muri bimwe nyine David rero yaragiye kugura gift azaha garçon d'honneur cyangwa se umusore uzamuherekeza mu bukwe naho Rachel yaragiye kugura nawe ibyo azaha umukobwa uzamuherekeza mu bukwe bakigerayo rero umuntu wakoreye arababwiye ati mwihangane mugaruke nyuma y'isaha kuko ntago turitegura bahise batangira gutembera muri jardin yari iraho maze batangira kubwirana amakuru umusore abaza umukobwa ati none se nawe ufite ubukwe undi ati cyane rwose ati mfite ubukwe mu mezi 9 ari imbere umusore nawe ati mufite mu mezi 5 umusore yabajije umukobwa ati ko wizanye fiance wawe arihe undi atakazi rwose kamuheranye yabananiwe kuza nawe ati none se nawe ko ndi buri wenyine fiance wawe wowe arihe nawe ati rwose yagiye mu kindi gihugu hari ibintu by'imyandikire y'ibitabo bagiyemo maze umusore ahita abwira uyu mukobwa ati yewe ndumva rwose ari twe twakubitegura nahabo tuzashaka nabo rwose bose bari busy maze umukobwa ahita abaza wa musore ati none se ubundi mu buzima busanzwe ukora iki umusore ati nandika ibitabo gusa mbimazemo amezi 6 bakomeje gutembera baba bageze ahantu muri iyo jardin hadekoye neza cyane maze Rachel abwira David ati numvaga rwose inzozi zanjye ari zo kuzakorera ubukwe aha hantu ariko fiance wanjye ntaga byumva uziko ahantu ntureba aya matara yose ahari hashobora kuba hari amatara ageze nko muri 500 maze David yari utangaye ati hoyase ntumbwire ko bamaze kuyabara maze umukobwa nawe ati hoyase
ati ubwo surumva naye abara koko ati karaho nabisomye ati none se ati kumbonamo umuntu urenze cyane ariko nyine no mu busanzwe urya mukobwa yarazime bari cyane mu mutwe rwose yari umuhanga kuko yari numwarimu yigishaga kuri primaire ngo rero yahoraga akora ama recherche kugira ngo abana batamubaza ibibazo bikaba byamunanira no kuvuga ibintu byose yabaga bifite hamakuru barasetse rero maze wa musore abwira uyu mukobwa ati ariko seka neza koko maze umukobwa ati rwose ntabwo nseka neza kuko mfite amenyo menshi iyo nsetse noneho yose ahita z'inyuma maze umusore ahita amubwira ati ibyo rero nibyo bikugira mwiza yasaha babahaye yarashize maze basubira hahandi bagombaga kugura amagifti yo kuzaha abazabaherekeza David rero yasanze umugabo mugenzi we kuko niwe wagombaga kumuhitiramo iyo mpano uwo mugabo ahise amuhitiramo ibipesu byiza cyane byo ku maboko y'amashati aramubwira ati iyi yaba ari impano nziza maze David ahita amubaza ati none se nibi byonyine nta kindi wanyereka yahise amwereka ikaramu nayo nziza cyane aramubwira ati iyi karamu ni nziza kandi rwose wayiha umuntu akayishimira nta muntu utayikenera mu buzima yarayirebye maze tamugira ati nangahe wa mucuruzi nabati kubera ko ari wowe na amadolari 10 David yahise atangara ati 10 gusa se atubwo sirakora undatirakora neza cyane rwose David ati nta kibazo ngaho bifunge maze ubimpe ku rundi ruhande Rachel nawe yari kumwe n'umudamu wari uri kumuhitiramo impano maze amwereka amaherena meza cyane aramubwira ati aya maherena rwose yabera umuntu uzaguherekeza maze nawe arayareba aramubaza ati nangahe ati ibihumbi 400 by'amadolari Rachel ahita atangara ati ayo ni menshi rwose ntago nayabona wa muntu ahise amubwira ati noneho reka nguhitiremo akantu ko gushyiraho imfunguzo yarakamweretse Rachel ati ndabona ari keza nta kibazo ati ko nangahe ati amadolari 700 atayiwe nta kibazo ndayishyura bimfungire rwose nta kibazo kandi murakoze cyane bose rero bamaze kugura ibyo bari bakeneye maze Rachel abwira umusore ati ndumva nconje kandi ndananiwe cyane ngiye kujya mu cyumba maze komanda ibyo kurya nimara kurya mpite nduhuka umusore yese amubwira ati se ko nanjye numva ngiye kurya ubundi nta kuntu twasangira ariko hano muri hoteli umukobwa yese amwakanira ati hoya rwose ndarira mu cyumba nkeneye kuruhuka akigera mu cyumba rero yahise yumva agatelefone kari gusona kuko hari aka message kari karimo maze ahita akanda ngo yumve iyo message asanga ni fiance we wamubaza agati imyiteguro imeze ite umeze ute umeze neza wageze y'amahoro arangije ati ndagukunda cyane umukobwa nawe yahise asubiza ati ndagukunda maze ahita yambara ajya muri restaurant ajya gufata ibyo kurya yagezeyo asanga wa musore yicaye maze umukobwa atamubaza ati none se ibyo bari wansabye biracyakomeje nta kibazo nakwicara tugasangira undati rwose nta kibazo icara dusangire umusore yahise amubaza ati niki gitumye uhindura ibitekerezo umukobwa nawe ati natinya rwose kujya muri dushe koga ngo byaraye bimbayeho bitongera bikambaho ubwo yavugaga kwa kuntu yibagiye gufunga amazi akameneka akameneka no mu cyumba cy'uyu musore maze bahita baseka ariko bahita bafata n'ibirahure rwose bahana ciyazi bati reka tubinywere tunywere ubukwe bwacu kandi tunywere n'igitabo cyawe uri kwandika barasangiye barishima bahuza urugwiro batangira kuganira babwirana byinshi kubiberekeyeho maze barataha bajya kuruhuka bukeye mu gitondo bongeye gusohoka kandi ngo bajye kuba batembera kuko iyo hoteli yari ifite amajaride meza rwose yari ifite ahantu henshi ho kuruhukiriza umutwe bagiye rero gutembera muri jaride nanone bari kugenda bageze imbere y'ahantu hari kiliziya maze wa musore abwira uyu mukobwa ati ihangane gato y'imperekeze njye kureba padiri none uyu mukobwa yatamubaza ati ugiye kwicuza ibyaha se undati hoya uyu mupadiri ni inshuti yanjye ndetse ni nawe uzadusezeranya njye n'umukunzi wanjye mperekeza rero njye kumusuhuza barinjiye baramusuhuza maze padiri wakibabona yahise agira ngo ni ya kupu agomba kuzasezeranya arababwira ati muraberanye rwose murajyanye maze umusore aramubwira ati ariko ntabwo ari uyu nguyu uyu nguyu rwose ntabwo tuziranye padiri aramubwira ati n'ubundi se bagira ngo abantu bashobora kumenyana atekereka mumaze imyaka 100 yose ati rwose abantu ntabwo bajya bamenyana umusore atari ko ndashaka kukubwira ko atari uyu tuzakora ubukwe
padiri nawe ati ushatse kumbwira ko se wakunze undi muntu utari fiance wawe maze umusore ati hoya ati si ibyo ndi kuvuga rwose bagiye aho baraburana ibyo bavuze atari byo padiri yumva kuko we yari yarangije kubona ko aribo bazakora ubukwe maze barangije babona ntabwo ari kubyumva maze barahaguruka baramusezera baragenda na shere yahise ajya kureba mama we ngo basangire kandi baganire maze mama aramubwira ati ariko rwose uriya musore ntabwo mukunda simukunda pe ubundi se nk'ubu ngubu aheruka nko kuguha nk'indabyo ryari ko wiri kuvuga ngo aragukunda ni gute nta kintu akora ngo akwereka ko agukunda maze umukobwa nawe ati ariko rwose hari ibindi akora nubwo atampa indabyo ariko hari ibindi akora mama aramubwira ati sinkwanga mwana wanjye nta nubwo nkubuza kubana n'uwo wakunze ariko rwose nkwifuriza ibyiza birenze ibi uriya musore mbona atagukwiye ku rundi ruhande rero David nawe yari yicaranye na yacuti ye iri kumubwira ati ariko se uriya mukobwa mwahuriye muri asanseri mumarana weekend yose murasangira mwirirwa mutemberana none urahura arangaye aya mahirwe waretse kuyitesha maze umusore ahita amubwira ati ese ubwo wibagiwe yuko mfite ubukwe mu mezi atanu ndetse n'abafite ubukwe mu mezi icyenda urumva se ibyo byashoboka bite batwereka ku rundi ruhande nanone inshuti ya Rachel nayo iri kumubwira iti aho wagiye se ubundi wahuye n'abantu bameze bate Rachel ati nahuye rwose n'abantu batangaje nahuye n'abantu batandukanye ariko harimo uwitwa David twahuye inshuti yete se uwo muntu witwa David ameze ati undi ati ni umusore mwiza cyane rwose ubona wakurura buri mugore wese ni umusore mwiza kandi n'umwana mwiza undi ati yeyi ati ndumva ariko umeze nk'umuntu wamukunze ati rero nturangare ati uramenye rwose ayo mahirwe ntuyiteshe undi atari ko havi ntabwo uzi ko nkunda David ati nubwo nawe utamukunda atari ku njyewe ni umwana mwiza kuri njyewe nifuza ko tuzakora ubukwe ati hoya rwose ibyo bindi uri kuvuga sinabitekereza kuri urebye aba bombi bari bamaze kwiyumvanamo ariko buri wese akihagararaho kuko yari afite uwo yahaye isezerano ko bazabana umusore rero yahamagaye Rachel aramubwira ati ese wansanga imbere ya hoteli uyu munsi rwose niwo wa nyuma tugiye kurara muri iyi hoteli ariko ndifuza ko twabonana mbere yo gutandukana Rachel abitekerezaho ariko aravuga ati nta kibazo ihangana akanya gato ndaje yahise yitegura kuko yari yamaze kwambara ibyo kurarana maze arasohoka akigera imbere y'umuryango yatunguwe no kubona amashevari meza cyane yari adekoye amutegereje ubwo wa musore yari ayahagaze iruhande ahita amubwira karibu ati ngwino bahise burira za shevari bicaramo impamvu mvuze kwicaramo ni uko zari zifite akantu kameze nk'akazu hejuru gafitemo intebe muri ko niho rero bicaye maze wa musore akuramo wayini nziza yari yashyize ku ruhande asuka mu birahure bibiri maze ahereza wa mukobwa batangira gusangira umukobwa yamubajije ati ko ndeba bimeze nk'ikirori iki kirori ni iki umusore nawe ati rwose ndi kwishimira ko nahuye nawe hari icyo bikubwiye se umukobwa ati ni byiza rwose nanjye biranejeje bari bishimye rwose bari guca hano mu muhanda mwiza cyane ufite ibiti ku ruhande birimo udutara dutoya twakaga ahantu hameze nko mu mwijima wabonaga rwose biryoshye cyane maze umukobwa baza wa musore ati none se umugoroba wawe n'inshuti yawe wagenze neza nawe ati cyane twatembereye muri resitora yacu dukunda cyane rwose maze ati hehe umusore barahamubwiye umukobwa aramubwira ati uzi ko aho hantu ari iwacu ariho nabaye maze umusore ati ntabwo bishoboka ati kubera ko nanjye ndahazi cyane niho nakoreraga ati none se ati ntungire ko wigishirizaga kuri primeri iri hahandi imbere y'ikigo cya polisi undi ati cyane rwose naho ngaho uyu musore yahise amubwira ati imbere y'iyo primeri niho nacaga buri gitondo ngiye ku kazi nakoreraga muri polisi umukobwa ati ntibishoboka ati ese ubundi gute tutigeze duhura koko umusore nawe ati rwose nanjye sinigeze nkubona umusore yakomeje amubwira ati burya mbere y'uko mba mwanditseho ibitabo nari umupolisi naje kukivamo rero umunsi umwe njyewe mu gipolisi nari nshinzwe kuganira n'abantu babaga bari hafi gusimbuka amayetaje ni ukuvuga abantu bashakaga kwiyahura ati rero ijoro rimwe nahamagawe n'umwana mutoya yashakaga kwiyahura twarahe tuvugana ijoro ryose ariko biba iby'ubusa
bwarakeye nubundi arasimbuka nahise numva rwose niyanze numva sinchoboye numva ntacyo maze kuba ntabujije uwo mwana gusimbuka nahise ntekereza ko rwose atari umuhamagaro wanje kuba ntabasha gukomvinga ku muntu ari we wese ngo areke gukora icyo yaragiye gukora ibyo bintu byarambabaje kandi numva na makosa yanjye nubwo bakomeje kumbwira ko atari amakosa yanjye kuko nagerageje ariko rwose nise nsezerera mu gipolisi maze mitanjya kwiyandikira ibitabo barakomeje baraganira barebana maze sinzi uko begeranye wa musore ashaka gusoma Rachele rwose bamira nkaho bagiye gusomana iminwe irahura ariko nanone Rachele ahita yigarura uhita ubona ko bose banataye umutwe batangira kubazanya ibintu biterekeranye maze Rachele ahita amubwira ati ndumva rwose nshaka gusubira kuri hoteli umusore nawe yasabwira wa muntu arutwaye yamashevara ati subira kuri hoteli kata rwose usubira inyuma Davide akinjira mu cyumba cye asanze fiance we yari yaje kumureba yamutegereje maze fiance baramubwira ati nari ngukumbuye cyane uratunguye se kuba ndi hano rwose nari ngukumbuye n'impamvu naje kukureba kandi ndarara ubwo nzataha ejo barararanye rero ariko rwose wa musore ntabwo yaragifite sentiment nk'izo yarafite mbere ntabwo yarakishimiye wa mukunzi we kuko urumva ko yaravuye guhura n'undi mukobwa kandi ntabwo byari bigenze neza yaraye aho ngaho ariko ntabwo bigeze baganira gusa umusore nawe yarijijishije aramubwira ati rwose nari ngukumbuye kandi nange ndagukunda bwarakiye mu gitondo rero fiance we arataha Kurundi ruhande Rachele nawe yabyutse yitegura kugira ngo atahe anyuze aho hasi rero kuri etaje munsi ubwo wa musore nawe yari yicaye hejuru mu idirishya ari kumwe na wa mutekinisiye wigeze kuza kubafungira amazi uwo mutekinisiye yari ari gusana aho ya mazi yari yanyuze mu cyumba cya Davide maze wa musore wa mutekinisiye yitabaza Davide ati ariko uriya mukobwa murakundana ati murajyanye rwose noneho dafite nawe ati hoya afite ubukwe nawe ari kwitegura ubukwe ubwo Davide yavugaga ibyo ari kureba Rachele acaho munsi ya hoteli mu kayira yamurebye hanze yananiwe kumukuraho amaso yabivugaga rwose atareba uwo mutekinisiye bavuganaga ahubwo yari ari kureba Rachele hasi uwo mutekinisiye yabajije Davide ati ese uriya mukobwa uramukunda maze arangije aravuga ati mu byukuri ntakubeshye n'ukuri ndamukunda pe ndamukunda ndetse cyane tekinisiye ati none se kutabibaza kutabimubwira kutamubwira ko mukunda umusore ati waya rwose yamfata nk'umusazi ati ni gute natinyuka kumubwira ko mukunda kandi bize neza ko ari kwitegura ubukwe maze bamutekinisiye bamuganiriza agati ubwo rero uzahitamo kubimubwira cyangwa uhitemo kuzabaho ubuzima bwawe bwose ubyicuza Davide amusubiza ati ndabyumva cyane rwose ariko n'ukuri birankomereye ubwo rero baraganiriye batandukana buri wese ataha iwabo maze Rachele asubira kwigisha abana Davide nawe asubira kwandika ibitabo nk'uko yabikoraga hashize umwaka rero ibyo byose bibaye tubyuka mu gitondo maze Rachele akajya kwigisha nk'ibisanzwe maze mu mwanya w'akaruhuko akajya gufata amazi agahita asanga mugenzi we bigishanya ari gusoma igitabo arira rwose yahogoye atari ko se wowe uri kurizwa n'iki undati buretse gato windogoya kuko rwose iki gitabo kirimo ikinimi inkuru iteye agahinda natangiye kugisoma ejo ariko n'ubu ngubu nananiwe kugishyira hasi mbere yuko nkirangiza Rachele ati none se icyo gitabo kiravuga kuki wa mugenzi we uri kugisoma ati rwose ati kiravuga ku nkuru y'urukundo y'umusore wahuye n'umukobwa ati maze agahita muhukunda kukanya Rachele ati rwose ibyo biratangaje ubundi si ibintu bisanzwe bibaho wa mugenzi wari uri gusoma igitabo yahise amubwira ati nyirumva igitangaje bahuye muri weekend bari kwitegura bose ubukwe bwabo umukobwa ahita atungurwa ahita amubwira ati uvuze ngo wa muntu asomaga igitabo ati bahuye nyine bose bari gutegura ubukwe bwabo kandi bahita bakundana wa mukobwa yahise amubaza ati none se mu kurangiza iyo nkuru biri kuvuga ngo iki undata ariko se wowe ntabwo nakubwiye ko nsigaje page 6 zose ngo nyirangize maze Rachele yahise amushikuza igitabo atangira kwisomera
yabaye agikubita amaso inyuma abona ni wa musore David wacyanditse maze ahita asoma izo mpapuro uwo yari ashigaje asoma ahita yumva David yaruka gati nuko twahuye muri weekend gusa ariko nuko nese numva nyujuje ubuzima bwanjye bwose kubera uwo mukobwa nahise numva nduw'agaciro kandi rwose mpita numenya ko nkunzwe kandi nkunditse nahise numva ko mu buzima nta wundi muntu twazamarana ubuzima bwose uretse uyu mukobwa Rachele ibyo ndi kuvuga nibyo Rachele yari gusoma mu gitabo wa mugenzi we ese amubaza ati ni wowe Rachele bavugaga mu iki gitabo buryo kose se iki gitabo cyavugaga kuri wowe Rachele ati yego rwose ni njyewe yahise abwira mugenzi we ati nkomereza amasomo njyewe rwose simpari ihangana nsigarireho yahise yirukankana cya gitabo mu ntoki ajya kureba inshuti ye akigera imbere ati urabizi ko David atigeze akora ubukwe undi ati ubibwiwe n'iki se ati dore igitabo yabyanditsemo iki gitabo ni ngiyewe yacyanditsemo cyose cyose maze ya nshuti ye se yishima cyane ihita imuhobera inshuti ye yahise imubaza ati noneho ubu dukora iki maze Rachele atavuga ati nta kabuza ngiye kumushaka inshuti yahise imubwira ati reka nguherekeze bahise bagenda rero bajya kuri polisi hahandi yamubwiye ko yakoreraga kuko nta yindi adresse ye bari bafite maze umuntu basanze kuri reception baramubwira bati hari umupolisi dushaka maze wa muntu ati aha ni ahantu heza ho rwose ho gushakira umupolisi ubwo Rachele yahise avuga ati ndashaka umuntu witwa David gusa sinzi niba agikorera hano ariko mbere niho yakoreraga wa wundi yahise amubwira ati David rwose n'ubu arahakorera ahubwo agiye mu kazi Rachele se yishima aramubaza ati none se yasubiye mu kazi ke undi ati cyane rwose bahise bamubaza bati none se yagiye gukorera hehe ati hari umuntu yagiye gutabara abaha adresse zaho maze arababwira ati ni muri etaje ya gatandatu bahise basohoka biruka rwose berekeza aho bari babarangiye ubwo David nawe niko abageze handi yaragiye gutabara ariko baza ati none se byagenze bite bati n'umwana muto w'umukobwa ababyeyi be batandukanye none rwose afite ubwoba kandi afite n'agahinda kenshi abandi bapolisi bari baraho baba bari kubwira David bati turakwizeye rwose kandi uzumuzanye ubwo Rachele n'inshuti ye nabo baba bahageze bari kureba hejuru umwana wari uri muri etaje yo hejuru rwose ubona biteye ubwoba kuko yari yiteguye rwose gusimbuka David yaragiye yegera wa mwana aramubwira ati ntutinye ndi umupolisi ahita amwereka hakurya ahantu hari hari umukororombya aramubwira ati se wabuzi ahantu umukororombya uva maze umwana ahita amusubiza ati yego uva ku mirasire y'izuba maze ahita amubaza ati ibyo bintu usanzwe ubizi cyangwa wabyize ku ishuri umwana ati yego nabyize ku ishuri maze David ahita amubwira ati nta kabuza ndahamya ntashidikanya ko ufite inshuti nyinshi ku ishuri umwana ati yego David hese akomeza abwira uyu mwana ati ndahamya ndashidikanya ko ku ishuri rwose uhafite inshuti yakadasohoka umwana ati yego maze wa musore aramubaza ati none se urifuza kurara iwabo w'inshuti yawe uyu munsi umwana ati cyane rwose yahise abwira wa mwana aturumva rero ko ufite impamvu nyinshi zo kubaho kuko hari abantu benshi ufitiye umumaro hari abantu benshi bakubona nk'uw'agaciro yahise amubwira ati ngaho mpereza ikiganza cyawe umwana amuhereza ikiganza ariko akimuhereza abaranyereye ashaka kugwa ariko umusore aba yamufashe yahise amuzamura amutereka hahandi ba bakobwa bari bari yahise amuzamura kuko umwana yari hejuru ya etaje ahita amutereka ahantu heza aho nabo bari bahagaze ba bakobwa rero bari bari hasi bari kubireba rwose abantu bose bese bakoma mu mashyi barishima kuko uwo mwana bari bamukijije yahise agenda yiruka cyane ajya gusanganira David wari wishimiwe n'abantu bose bari baraho maze barahoberana baranirwa gutandukana abantu bose baraho bakoma mu mashyi nk'aho rwose bari babiteguye ko bari buhure babakomeye mu mashyi cyane barahoberana barasomana umwanya munini abantu bose barabarangarira nyuma yaho bahise bakora ubukwe maze basezeranywa na wa mupadiri kandi wababwiraga ko baberanye babukoreye muri ya jaride Rachele yahoraga rota gukoreramo ubukwe wari umunsi rwose w'umunezero kuri bo bari bishimye kandi intego y'urukundo bari bayigezeho kuko buri wese yari ashakanye n'uwo yakunze urudashira
Mwakoze cyane rero gukurikira inkuru z'urukundo kuri Zasha TV. Ubwo mukomeze mukore subscribe kugira ngo hatazajya hagira ibacika. Ndabakunda cyane.